tubitindaho ahubwo ndagira ngo uyu munsi kuri no Pentecote nshya tuganire kuri ano magambo atatu iyi minsi ya Pentecote hari ibintu maze iminsi numvishije muri kino cyago twagize cy'uburwayi bw'indwara ya Covid abantu bashyize hagaragara umurongo bakwiye kugenderaho ariko ngiye uko nabikurikiranye bawushyize hanze nabi bawushyize hanze nabi cyangwa bawushyira hanze mu buryo budashoboka bashyizeho ijambo twese turabizi uwigishaga mu gihe cyose gitambutse yarakubiraga ati mu ngoma mwibuke mwibuke ahantu mu ngoma uko Imana yavuze ingoma ya kabiri karindwi umurongo wa 14 niko havuga ninohereza mugiga mu bantu banje maze abantu bitirirwa bitirwe izina ryanjye bakicisha bugufi bagasenga bagashaka mu maso hanjye bagahindukira bareka ingeso zabo mbi nanjye nzumva ndi mu ijuru mbababarire igicumuro cyabo mbakirize igihugu nkurikije ngiye nkunda gukurikira kandi nkunda gukurikira ibyo abantu bigisha abantu rero bazaga bavuga ngo abantu banjye ni bitirwe izina ryanjye n'ibicisha bugufi bagasenga nzabakiriza igihugu akandi kantu bakakaguruka ariko gakomeye ari nako uyu munsi ngira ngo kubyerekeye Pentecote mu byabaye Pentecote ya mbere ni ukuvuga indimi no kwihana ibyaha no kwihana ibyaha ngera nkurikiye naka kaga turimo ese ko abantu bavuga ngo nimuze dusenge uyu munsi isi ifite ubushobozi bwo kumenya igicumuro cyayo abantu isi kubera ko iki cyago cyateye isi bose uyu munsi isi ifite ubushobozi bwo kumenya igicumuro cyayo icyo tubanze tuyitekereze kuko navuze ngo iyi Pentecote ntisanzwe kandi nanone tuyumve mu buryo budasanzwe kubera yuko hari ubwo twigisha ibintu hari ubwo tubwira n'abantu nibidashoboka kandi tukababwira kuko tutababwiye ukuri ntibabashe no kugera ku kuri kw'Imana mu bintu bose nigeze numva nta muntu nigeze numva avuga ati rero isi ni ihana igicumuro cyayo bamemera yuko isi ifite igicumuro bemera ko imwisi harimo ibyaha kandi koko ibyo ntago bishoboka ko uyu munsi abantu bakemera isi yamenya igicumuro cyayo ari nibyo turi buze kumva muri ariya magambo atatu nababwiye yuko iki gihe ari cyo umwuka w'Imana yakuburana mu gihe isi idashobora kumenya igicumuro cyayo Imana nishimwe cyane nimba isi idashobora kumenya igicumuro cyayo mbese wowe mwene data w'umurokore uzayigwamo mbese wowe ubaha Imana uzayigwamo nubwo isi idashobora kumenya igicumuro cyayo icya kabiri nubwo isi itamenya igicumuro cyayo ishyanga rifite ubushobozi bwo kumenya igicumuro cyayo Bibiliya ivuga ishyanga ibivuga igihugu Dawidi yaranditse ngo ninjye washyizeho ingabano z'amahanga menya iby'amoko yibwira n'ibyo atekereza kuko Imana niyishyiraho ingabano Imana ubu niyo yaduhaye ko tuba u Rwanda tukwita u Rwanda harabibaza batari ko iyo tuba twariyometse kuri Tanzania iyo twariyometse ku Burundi iyo tuba turi ntago bishoboka kuko Imana niko yagenye ko u Rwanda rwomba kubaho ni Imana yavuze ngo habeho abanyarwanda habone igihugu cy'u Rwanda igena n'imbwabano zacyo Imana niho ishyiraho ingabano z'ibihugu buriya ni Imana yabishyizeho ugasanga hamwe haragoronzo yahandi harakase Imana irabizi ko hari abahakatamo ahandi akagera gute akavuga ngo u Rwanda rugarukira ha nta handi rugarukira ese ishyanga rifite ubushobozi bwo kumenya igicumuro cyaryo icyo nicyo kimwe icya gatatu iyi ishyanga ridashoboye kumenya igicumuro cyaryo umuryango ufite ubushobozi bwo kumenya igicumuro cyaryo kuko iyo bivuye ku ishyanga bijya ku muryango umuryango ufite ubushobozi bwo kumenya igicumuro cyawo kuko tumaze iminsi dusengera mu ngo bene data mu nteze amatwi ese uwo muryango usengeramo ufite ubushobozi bwo kumenya igicumuro cy'uwo muryango wawe igicumuro cy'uwo muryango wawe ahuri kubera ko Bibiliya itwereka yuko nubwo Imana yagendaga itanga amasezerano y'igihugu ikayatanga abantu bakayabamo bakayagenderamo ariko Imana hari n'amasezerano natangaga y'umuryango abantu bakawubamo kandi bakawugenderamo nyuma yo kumenya igicumuro cy'umuryango ese ufite ubushobozi bwo kumenya igicumuro cyawe kuko mu byabaye kuri no Pentecote ikomeye nuko abantu bumvishe ibicumuro byabo icyo nicyo gikomeye cyane abantu bumvishije nubwo bari bazanye amaturo nubwo bari bakoze ingendo ndende nubwo bazirikanaga amategeko yabo nubwo bazirikanaga ibyanditswe byera ariko umugisha wa mbere mpagaciro kuri uwo munsi wa Pentecote nuko abantu bamenye igicumuro cyabo bakihana ibyaha byabo bamara kwihana ibyaha byabo Imana ikabagirira neza ikabafasha ikayireba ikibakorera uyu mwanya rero natoranyije niba ufite umugisha niba koko bidashoboka yuko umuryango ubamo udashobora kumenya igicumuro cyawe
niba umuryango uba muterekere wabwira uti cyari ariko ibyo nibyaha bakaba badashobora kubimenya bakumva yuko wowe uzabaho uti nimba ishyanga ridashobora kumenya igicumuro cyayo nimba isi idashobora kumenya igicumuro cyayo mbese twabigenza gute twabikoraho iki uyu munsi rero kuri no Pentecote ndagira ngo tuganire kuri ibi bintu bitatu ibisobanuro by'ubuzima bwawe bwa none kumenya ibisobanuro bwawe ntabwo turi butinde kubera yuko n'igihe cyacu kibari gitoya ariko Bibiliya itwereka inkuru ubugira gatatu mu gitabo cy'umuhanuzi Danieli haraho turi buze gusoma ubugira gatatu mu gitabo cy'umuhanuzi Danieli Danieli uyu nguyu ari Babuloni hajyaga habaho ibihe bikomeye kandi ibihe bikomeye bikabonekana none kubakomeye badafite icyo babuze badafite abo Imana yahaye umugisha iri jambo muryumve neza abo Imana yahaye umugisha bariho kuko numubyo Danieli yaje kuvuga wo yaje gusobanurira yamubwiye ibintu bikomeye mu ntega amatwi igisobanuro cy'ambere tugisanga muri Danieli ibice bibiri uhereye ku murongo wa 16 aho umwami yarose inzozi akazibagirwa burundu arazibagirwa burundu ntiyamenye ibyabaye ntiyamenye ibigerageze ubuzima bwe burahagarara ubuzima bwe burahagarara kandi guhagarara ntabwo ari uko yari yabuze ibyarya abantu batwumve neza baduteze amatwi ntabwo kuyoberwa igisobanuro cy'ubuzima bwawe biterwa nuko wabuze nibiboneka mwisi ibiri mwisi birahari ariko abantu benshi nta busobanuro bw'ubuzima bafite nta busobanuro bw'ubuzima bafite uyu mwami rero agira ikibazo gikomeye cyane ananirwa kumenya iby'Imana igambiriye kuri we ananirwa kumenya uko ibintu bimeze ananirwa kumenye ndetse atumira n'abantu bose ngo baze bamufashe kuba babasha kumusobanurira ibyamubayeho umva ikintu byari bikomeye ngo umuntu yarose inzozi arangije no kuzirota zimutera ubwoba zirangije no kumutera ubwoba arazibagirwa ni ikintu gikomeye cyane hanyuma rero ntago bwarakiye mu gitondo basanga umugabo yacanganyukiwe basanga umugabo yiyabuze amahoro ati bimeze bite ati narose ibintu ndanabyibagirwa urumva rero cyari n'ikigeragezo kidasanzwe muri uwo munsi uyu munsi mo ndavuga ngo igisobanuro cy'ubuzima bwawe none niyo mpamvu ubona abantu barimo kwiyahura niyo mpamvu ubona abantu bari kunyura inzira zidasanzwe hanyuma kuvuga bati mbese mwadushyingiye ubuse gushyingirwa nicyo cyihutirwa habaye n'iki habaye n'iki ahubwo banze umenye ubuzima bwawe mo burerekera he muri no minsi iby'ubuzima bwawe n'igicumuro cyawe kugira ngo Imana ikurengere mo birerekera hehe uyu mugabo rero ngo yaje gutumiza abanyabwenge bose baramubaza arabaza ati mumbwire ibintu naba narose munabisobanurire baramubwira bati muvandimwe ntago ibyo bijya bibaho ugerageje urumva hari ukuntu ushaka ibisobanuro nanjye ntabyo mfite uko ni ukuri hari ukuntu umuntu abwira ati hari umuntu wari telefone ambwira ariko numva nanjye ntabisobanuro ufite hari ukuntu umuntu agushaka ibisobanuro ariko nawe ntabyo ufite arambwira ati mumbwire ibintu narose kandi munasobanure nibyo aribyo bene data abantu mwigeragezanye mwigerageze undi ahubwo Imana iguha ibisobanuro bw'ubuzima bwawe iguha ubusobanuro bw'ubuzima bwawe birananirana rero baza guhamagara Danieli simbitindamo ikigaragara nuko Imana yaje gutanga ibisobanuro ubugira kabiri tubisoma muri Danieli ibice bine aho tuhasanga ubwo bose bari abami uyu mwami we inawe yararose ariko warose ntiyanabyibagirwa arabyibuka aravuga ati ibyo narose nibi guhera ku cyambere kugera ku cyakabiri nibi narose ariko nta busobanuro mfite mugende mwumva uko bigenda bitera intambwe nta busobanuro ngize gute nta busobanuro mfite ibyo narose nibi ndanabyibuka icyambere niki icyakabiri niki icyakabiri niki icyakabiri niki icyagatatu niki ni musobanuro icyo bivuga abantu bose ngo basanga ntibishoboka basanga ntago babyumva Danieli rero araza arabisobanura asobanurira umwami ikibyo bintu bivuga amuha ubusobanuro bw'ubuzima bwe ubusobanuro bwavuyemo twese turabyibuka ngo yaramusobanuriye arambwira ati Imana yaragukunze Imana irakwimika Imana igukore ibikomeye byose Imana iguha kuyobora amahanga Imana iguha ibintu byose ariko ntiwayumviye none rero dore igisobanuro cy'ubuzima bwawe ubu ngubu Imana yafashe gahunda igiye kuzakujyana ikujyane mu ishyamba ujye urishe nk'inkare uzamara urishe nk'inyamaswa uzamara iyi myaka
ubayo icyakora imana izarinda ubwami bwawe uzagenda uyishe ubeyo buriya bene data aya magambo arakomeye cyane kumenya igisobanuro cy'ubuzima bwawe ukabimenya hari ijambo rero ngira ngo dusomaho ngaho muri Danieli ibice 4 umurongo wa 24 urumva ntago twagenda dusoma byose amaze kumusobanurira ni inama Danieli yahaye uwo muntu uwo mwami Danieli ibice 4 umurongo wa 24 amaze kubimusobanurira amuha igisobanuro cy'icyerekezo cy'ubuzima bwe bene data nageze icyifuzo gikomeye kandi n'abashumba turi kumwe muze kumfasha ikintu tugisobanurire birakwiye yuko umuntu amenya igisobanuro cy'ubuzima bwe ntabwo ngiye kubitindaho kandi ngiye kubaha umuntu ufite ubushobozi bwo kumenya igisobanuro cy'ubuzima bwe bituruka kuki murongo wa 24 Daniel amugira inama nicyo gituma ngusaba nyagasani ngo wemere inama nkugira kuzaho ibyaha byawe gukiranuka kandi bicumuro byawe ubikuzeho kugirira abakene n'impuhwe ahari aho uzungukirwa amahoro numurongo ukomeye cyane ni inama yamugiriye aramubwira ati mva nicyo gituma ngusaba nyagasani ngo wemere inama nkugire kuzaho ibyaha byawe gukiranuka kandi ibicumuro byawe ubikuzeho kugirira abakene impuhwe ahari aho uzungukirwa iki amahoro n'amagambo atatu arimo akomeye kandi n'intambwe y'umukristo agomba gutera icyambere yaramubwiye ati nyamuneka inama nakugira nuko wakuzaho ibicumuro byawe ibyaha byawe ukabikuzaho gukiranuka ibi byaha ufite byo gukiranirwa ukabikuzaho gukiranuka iyo umuntu adakiranuka byanze bikunze ntashobora kumenya igisobanuro cy'ubuzima icya kabiri ibicumuro byawe ubu ngubu natangiye mbabwira ngo mbese ufite ubushobozi bwo kumenya igicumuro cyawe ibigaragara yuko uyu mwami iyi nama Daniel yari amuzi uyu mwami yari amuzi neza amugira inama yamweretse ko ari igisambo amwereka ko atamenya abakene amwereka ko atamenya abaciye bugufi amwereka ko atamenya abantu arambwira ati rero kubuzaho ubugegera bwawe ukuzaho ubusambo bwawe kugirira neza abakene wibirengagiza nk'umwami wibirengagiza mu nshingano ufite ahari imana hari ikindi kintu yakora yakungurira amahoro bigaragara nubwo ari ku mwami ariko nta mahoro yari afite ntayo nta mahoro yari afite imana idufashe kandi imana itugirire neza kumenya igisobanuro cy'ubuzima bwe rero uyu muntu yari akimenye nta bindi nasomye nta bindi namwe muzambwira sinzi nimba uyu mwami yaremeye izi nama yagiriwe ariko ndagira ngo kuri uno munsi wowe ntizigucike imana igufashe kumenya igicumuro cyawe gishobora gutuma ukungukirwa amahoro muri ino minsi abantu bose babuze amahoro kandi ibibuze amahoro rwose birahari imana idufashe kandi tugire neza icya gatatu ubugira gatatu nibyo dusoma hano muri Daniel ibice 5 uyu mwami yaje gusimburwa namaze gusimburwa haza undi mwami ntiyamenye igicumuro cy'abandi nabo ntiyacunga neza igicumuro cye aba bantu ibicumuro byabo biratandukanye iyo ugisoma buri muntu uyu wa gatatu rero igicumuro cye cyabaye kutubaha Imana kuko Bibiliya tubwira ngo uyu we akoresheje umunsi mukuru ngo umunsi mukuru uba mwiza ibintu biba byiza hanyuma ngo muri uwo munsi mukuru ngasanga uwo munsi mukuru nta kuntu uri bugende neza ngo batanywesheje ibikombe byo bakuye mu nzu y'Imana basanga aricyo kiri butume ngo umunsi mukuru ugenda neza Imana idutabare uyu nguyu mutego yaguyemo ni uwo kutubaha Imana ijambo nabanje kugenderaho mbese Imana yagusura ukabasha kumenya igicumuro cyawe Imana yagusura ikabasha kumenya intege nke zawe uyu rero we ngo yikoreshereje umunsi mukuru aravuga ati ariko icyambere ngo bari mu munsi mukuru w'ibigirwamana byabo nta nubwo ari n'umunsi mukuru wo kwishimira isabukuru yo kuvuka ntabwo ari umunsi mukuru wo kwishimira ibyo bagezeho ntabwo biratubwira ngo wari umunsi mukuru w'ikigirwamana cyabo hanyuma rero akora ibintu bidasanzwe aravuga ati ubungubu ikiriho rero kugira ngo umunsi mukuru wanjye ugende neza nibazana n'ibikombe twakuye mu nzu y'Imana i Yerusalemu nabyo tubikoreshe mu munsi mukuru ibyo nta kibazo
Imana hari byo ijya yihanganira. Iri jambo muryumve neza. Hari byo Imana ijya yihanganira ariko hari n'ibyo itihanganira. Hari byo yakwihanganiraho hari n'ibyo itakihangana. N'ahantu mu byakuzwe n'intumwa hari byo Imana itihanganiye. Icyubahiro cy'Imana no kutubaha Imana ni igicumuro gishobora kugukomerera ibyo wari ufite byose bigasenyuka. Ibyo byose bigakurwaho. Uyu mugabo rero aravuga ati nimu. Ngo bakimara kunywa ngo bagifata ibyo bikombe ngo umunsi mukuru urimbanyije. Ngahita banaga ikiganza ngo kije ngo cyandika ngo kunzu. Kirandi kukurusika. Ngo kirandika. Ngabamurebaga mu maso ngo babona umwami aratentebutse mu maso. Bibira vuga ngo umugongo wahise ucika, amavara atentebuka, ibyara umunsi mukuru bihinduka ibindi. Batangira kumubaza bati kusheshe urumeze ubaye iki? Ati ndabona. Ati surabona iki? Ati ndabona ikiganza kirimo kwandika. Kandi inyandiko nayo iragaragara. Inyandiko yaragaragaye. Ikiganza ntibakibona. Araza inyandiko rero igumaho. Bene data ndagira ngo mbabwire ngo kutubaha Imana kwawe ntago bijya bikurwa cyakurwaho gusa nuko ipante kote yakugira ukamenya igicumuro cyawe cyo kutubaha Imana. Inyandiko rero baje kuyisoma irananirana. Abantu bose barareba, bakareba, bakavuga bati mu ndimi twize. Ahantu hose twize ururimi ntago ruraboneka. Bagashakisha bakavuga bati se nurwa baturanye mujye kumushakirayo. Wende yashaka rurwa baturanye hirya bakavuga bati se nizandi misivugwa n'abaturage bakeya niza kure. Rura rurimi nuruvuga iki? Mu bisobanuro by'ubuzima bariya bari Yerusalemu nuko bamenye ibitangaza mu rurimi rwabo. Kuko Imana itagusobanuriye ntago ushobora kumenya ibisobanuro by'ubuzima. Barashakisha bakavuga bati se rwaba ari uruhe rurimi. Abantu bakareba bakabona ngo ni ibintu bitabaho. Bakavuga bati ariko biriya ubundi buri urabona bivuze iki? Ariko nyirabyo yarabibonaga akavuga ati nyamara bifite icyo bivuga kuko ni ikiganza cyabyanditse. Ahubwo mumbwire icyo bivuga. Ngo abanyabwenge baza barebaho. Ashyiraho n'intego. Burya intego ntabwo ari zanone. Umuntu uri ubisobanurire. Ngo ndamuha imikufi ibiri ngo mugirane ibiki byose ashyiraho intego. Urumva abantu iyo barimo kuvuga bati reka mbitware akareba bikanga. Ngo umwami ariko uko barimo kureba ngo arusheho gutetema. Nimba ariko bavuga nimba gutetema ari Kinyarwanda simbizi. Gutenebuka. Atengurwa. Umugore araza amuha agasobanuro gake. Imana nishimwe. Arambwira ati mutware wahagarikishijwe n'iki? Aha muri iki gihugu. Harimo umuntu Yesu ashimwe. Aha muri iki gihugu harimo umuntu wigeze ukemura ibintu bigira kabiri n'ubu bwa gatatu arabikora. Wowe wigira ikibazo ngatangira kuzana agatima ngira ngo hari ikibivemo. Bene data hari ubwo abantu bagera bakazara agatima bakagira ngo hari ikizavamo. Imana izaguhana nimba utubaha Imana. Ushobora kwibwira ko uyu munsi imeze neza ariko Imana izaguhana. Hanyuma arambwira ati nuwuhe? Ati aha hantu harimo umuntu ugira umwuka w'Imana zera. Nta kijya gihishwa, nta kijya kigira atamenya. Ngo baramuzanira rero, ni rero kubitindaho. Ngo bamuzanye baramubwira bati icya mbere, umva ukuntu abisi bateye. Yaramubwira ati ngiyewe, ugisoma iriya nyandiko, dore ibyo ndi buguhe. Reba ibyo ndi buguhe. Ibirabirye. Abo twaganiye nimugoroba. Simoni yatangiye kujya gusobanuza ibintu avuga ati nyamuneka murampe ku mwuka wera nanjye wonsanya murampe. Mfite amafaranga ashobora gutuma mu mwuka wera. Bise cyamubereye bibi. Kubera yuko Simoni bigaragara yuko nimugoroba twagana ibintu bikomeye. Simoni burya ngo yari yarakishijwe. Ntabwo yari akiri umukonikoni. Ngo yari yarabivuyemo ngo yaremeye. Umwe niwe twaganiye arambwiye ngo yaremeye ariko ntabwo yihanye. Yari yaremeye gusa. Urabyumva ngo yaranatangaye aratangara ariko ntiyanemezwa. Yari yaraje rero Filipo yari amubwiye ngo aremezwa aranabatizwa. Ariko abonye aravuga ati Ifeza yanjye hari icyo yamarira. Bene data uyu mwami yibwiraga ko Ifeza ye hari icyo yagira gute yamumarira kuza gusobanura iriya nyandiko. Ntabwo ibyo dutunze bijya bisobanura icyerekezo cy'ubuzima. Ntabwo ibyo tudafite ari byo bisobanura icyerekezo cy'ubuzima. Iyo umuntu akubwiye ngo none sinzarya kino ndetse sinzanywa none sindiho, ntabwo ibyo bijya bisobanura icyerekezo cy'ubuzima. Ntabwo uyu mwami intego yari yashyizeho, abafite umwanya muze kubisoma, turagerageza kwihuta cyane. Ntabwo ibyo yari afite byagombaga kwerekana icyerekezo cy'ubuzima bwe, usibye umuntu wari ufite umwuka wera w'Imana. Umuntu rero Daniel uvuki yamubwiye, yaramubwiye ngo pfana ifeza zawe, ntabwo nkeneye izo mpano zawe.
ariko ndasobanurira umwami ibyo yibwira icyerekezo cy'ubuzima bwe none aramusobanura rero arambwira ati ijambo rya mbere men men uteke ufarisim icya mbere wapimwe none wapimwe kandi ikintu yari yapimwe ni kubikombe ntabwo urumva yarafite muri cyukuri yarafite amafaranga apimirwa kubikombe byo muzi ibikombe ni ibintu bisanzwe ni ibintu byoroshye cyane icyo wapimeho muri no minsi ntabwo nkizi icyo wapimeho mu rugo rwawe icyo wapimeho hari n'upimirwa ku isahani y'ibiryo ijisho rikavayo ibintu bikaba bibi ku bintu by'ubusa hari n'upimirwa yuko bamutera ipasi umwenda agashya ubwo amakimbirana agatangira mu rugo induruzi kavuga bati ishati yanjye bitutsi bikaza hari n'upimirwa yuko batinze guteka agapimirwa kuri icyo ngiki wapimwe ubundi ntabwo yarazi ko yapimwe abantu benshi baragenda mu nzira ushobora kwibwira yuko ufite imbaraga ko ushobora kuba ufite amafaranga ushobora kwibwira ko ufite izina ariko igihe cyawe cyo gupima utazi ko Imana yagupimye none rero mucyo dushaka ino Pentecote no muri iki gihe gikomeye ujye ku munsani w'Imana ushyike igupime uyu mugango yarapimwe nicyo Daniel ngo yasobanuye aravuga ngo wapimwe usanga udashyitse wapimwe rwose upimwe ku bikombe by'abandi no ku cyubahiro cy'Imana cy'abandi wapimwe usanga udashyitse icya kabiri rero ubwo wapimwe ugasanga udashyitse ugasuzugura Imana yo mu ijuru Imana iguciye ku ngoma icya kabiri ingoma yawe iragiye ihawe abandi bantu bibira tubwira ngo iryo joro bihita bisohora bene data rero ndagira ngo mu byo Imana igomba kukwereka nk'icyerekezo cy'ubuzima Imana ikigusobanurire neza byararangiye aha rero ntabwo mpatindaho cyane ahubwo tugane ku mukristo umukristo wa none icyerekezo cy'ubuzima akibwirwa n'iki kubera yuko uyu ngo amaze gupimwa ntabwo Daniyeli nta bindi yaragiye ubugira gatatu birarangira ariko amaze gupimwa icyambere umukristo w'uyu munsi nubwo tubona umukristo wa mbere kumenya icyerekezo cy'ubuzima bwe icyambere Pentecote igomba kutumarira nk'abakristo ba none ni ukwibuka ko Yesu azaza mu cyerekezo cy'ubuzima bwanjye n'umukerekezo cy'ubuzima bwawe ni kimwe gusa yuko umwuka wera yagusobanurira yuko Yesu azaza izo ni inyigisho zatambutse mu batubanjirije ni inyigisho Pawulo yibanzeho ni inyigisho abantu bose bibanzeho nta kindi kijya gitanga icyerekezo cy'ubuzima nk'umukristo usibye kwibuka yuko Yesu azaza kwibuka ko Yesu azaza nicyo gisobanuro cy'ubuzima kwibuka ko Yesu azaza nicyo kimpesha kwihana kwibuka ko Yesu azaza nicyo kimpesha gukorera Imana kwibuka ko Yesu azaza nicyo kimpesha kwihangana kwibuka ko Yesu azaza nicyo gituma mbwira abandi ubutumwa bwiza kwibuka ko Yesu azaza nicyo gituma nshira amanga ko Yesu azaza nta kindi dutegereje umwuka wera naza nta kindi agomba kukwibutsa nuko kwibutsa ko Yesu azaza mu ngorane ikomeye rero iteye ubwoba nuko itorero muri no minsi kumenya igicumuro cy'itorero ndavuga igicumuro cy'itorero ntabwo mvuga igicumuro cy'amahanga ntabwo mvuga igicumuro cy'umuryango ndavuga igicumuro cy'itorero igicumuro cy'itorero umunsi dukwiye kwihana nuko abantu bibagiwe yuko Yesu agiye kugaruka ibyo byashize mu mitima y'abantu ntabwo bakibuka ko Yesu agiye kugaruka mu byo basengera mu byo bavuga mu byo basaba Imana mu gicumuro cy'itorero gikomeye ngiyewe nahishuriwe nuko itorero ryibagiwe ko Yesu agiye kuza kandi nitwibuka yuko nimwihana icyo gicumuro mukibuka ko Yesu agiye kuza ibyo mwifuza byose ibyo mushaka gukora byose muzabikorana umwete muzabikorana mushize amanga tuzabikora bikwiriye ndagira ngo mbaze abantu z'amatwi nabo turi ku nkano bake hano muri nosa mbabaze ikibazo kandi nerekana igicumuro cy'uko abantu bibagiye ko Yesu azaza hari abari bunsubize n'abatari bunsubize umuntu uyu munsi waba wibutse ko agasenga mu isengesho rya kavuga ati mwami Yesu uyu munsi ushobora kuza none unyeze untunganye kuko ijambo ry'Imana ratubwira ngo uko bwari busanzwe bucya niko uwo munsi uzaba umeze nuko bwari busanzwe bwira nuko uwo munsi uzaba ugira gute uzaba umeze nta kintu gishya kizaba usibye ngo ko tuzova ijambo rivuga ngo uwera nakomeze yere n'uwanduye nakomeze agere gute yandure iyo mpanda tukayumva abapfuye bakayumva abakiri bazima bakayumva icyo nicyo kimwe icya kabiri koko uyu munsi Yesu ashobora kutaza ariko wagenda moto yaguhitamo igare ryaguhitamo amashanyarazi yaguhitamo ikintu ubuzima bwawe wakitse mu rwego hitamo amatangazo turayabona abari bakomeye abari bafite ubuzima bwiza ntago umenye ukuntu bwifunga ubuzima bukarangira umunsi ndabaza ngo umukristo wibukaga yuko
umuntu ashobora gutaha muri we ibyo bishobora kurangira akaba yatashye akaba yabyibuka akavuga ngo mwami kuberako ni mugoroba twasomye ijambo ngo ababazwe nkuko Imana ibishaka nibabitsuwe muremyi wabo kwizerwa ubugingo bwabo bagumye bakore neza ukaba wabikisha umuremyi wawe ubugingo bwawe uvuga ngo mana ubugingo bwanje mbukize mu maboko yawe uyu munsi nitwe gutahana nawe nuza unjyane simbizi abari kucatinga babyandikeho abari kutwumva musubiza mu mitima yabo ari mu miryango umuntu ubyukaga ko uyu munsi ashobora gutaha ninde nihute rero icyerekezo cy'ubuzima bwacu tukibwirwa gusa umukristo yakibutswa nuko amenye neza yuko Yesu azaza kuko Yesu azaza nimba rero utabivuze ntabwo mbizi ntabwo mbarambije ibiganza simba rebe amateraniro ariko ndahamya yuko ababisengeye ari bakeye iyo utibuka ko rero Yesu ashobora kuza rero ukaba utabyibuka ntushobora no gukora ibituma uzajya mu ijuru ntushobora kwihana ntushobora gukora imirimo ariyo myambaro y'abera ntushobora kwiyeza no gukaraba turakaraba buri munsi ariko kwiyeza ari ntako n'imirimo ari ntayo n'ibindi byose ari n'ibyangombwa ntabyo ibyo ntago nabitindaho ahubwo musigarane iryo jambo niba utibuka yuko ushobora kujya mu ijuru umunsi ushobora gutaha ntushobora gukora n'iby'ijuru uyu munsi kwino Pentecote rero icyo nahishiriwe ni iki nuko itorero rifite icyaha igicumuro cyaryo nukwibagirwa ko yuko Yesu azaza iyo utiba ko Yesu azaza ntushobora kwiyeza ntushobora gukora imirimo yuzuye ntushobora gusenga gushaka impamba ntushobora gushaka imbaraga zose uyu mwuka wera ntushobora Imana rero dusure kwino Pentecote wihana igicumuro cyawe wibuke yuko umwami Yesu azaza ibi byose akabimaraho kugira ngo Imana iguhe imbaraga icyo ndagishoje icya kabiri nifuje ko tuganiraho ni ukuzuzwa mu gihe gikwiriye kuzuzwa mu gihe gikwiriye ni amagambo akomeye cyane kuzuzwa mu bitandukanye no kubatizwa mu byo twese turabizi abasomye Bibiliya ministeri z'umwuka wera uko tuzizi twese abantu benshi barazizi ni ministeri 24 cyangwa se imirimo y'umwuka wera iyo dusoma muri Bibiliya ni 24 nta ndabona uwayirengeje urasoma ugasanga ni 24 ntabwo ari ngiye kwigisha iyo mirimo rero y'umwuka wera harimo kubatizwa ariko harimo no kuzuzwa kuzuzwa mu gihe gikwiriye icyambere nukuzuzwa Imana iguha icyerekezo kidasanzwe kwemera kwinjira mu irembo rifunganye iyo umuntu atujujwe byanze bikunze ntabwo ushobora kwinjira mu irembo rifunganye nimuza gusoma ijambo ry'Imana muri Luka ibice 4 uhereye ku murongo wa mbere Bibiliya tubwira ngo Yesu yuzuzwa n'umwuka wera yuzuza umwuka wera umujyana gusenga mu butayu ntabwo ari umwuka wera umwujuje ngo umujyane kujya kuruhukira ahantu heza ruguririya mu birunga yuzuzwa umwuka wera amwinjiza ahakomeye icyo nicyo kimwe ntabwo ngitindaho noneho rero ndagira ngo dufatanye gusoma Bibiliya ibyakozwe n'intumwa ibice 4 umurongo wa 8 kuzuzwa mu gihe gikwiriye nabyo birakenewe muri no minsi kubera yuko dukeneye ibyo tugenderamo n'ibyo dukwiye gukoreramo ibyakozwe n'intumwa ibice 4 umurongo wa 8 reka dusome nuko Petero yuzuye umwuka wera arababwira ati batware b'abantu namwe bakuru uyu munsi turabazwa ibyo twagiriye neza umuntu wari uremaye kandi turabazwa icyamukishije yari intambara ikomeye cyane Petero mwibuke ko babatijwe umwuka wera ariko uyu munsi ndetse n'uwo mwuka wera atangira gukora imirimo ku buryo busanzwe iri jambo mu murenda risobanura neza mu ndaryumva neza nk'uko mwene data amaze kubidusomera hano ijambo ryatubwiye yuko hari ikirema cyabaga ku irembo kirakira kimaze gukira rero mu magambo abasore basiga bakoresha mino bisi simbizeho barikuye niba ari kinyarwanda ngo saga iratangira habaho icyo twita saga urusaku ruraza
Sagiraz. Abantu bati ikirama cyakise. Batima kirabyina mu rusengero. Abari hirya no hino baza kureba. baza kureba igice kirama kiri kubyina mu rusengero nkuko yese yabaza kubitubwira. Abantu baravuga bati bibaye bite? Ninde umurambuye amaguru. Bibaye bite ninde umukijije? Abantu batari ko bati na abantu banyuza. Bati abantu mubazanye. Bati uyu nguye ari kirema bati byagenze bite by'uyu muntu? Bati uyu muntu rero twamubwiye twamukijije mu izina rya Yesu wa wundi mwabambye. Abara bumvishije iby'ibyo bintu bitera abantu kumva koko k'Imana iriho. Ariko ibyo ngibyo intambwe y'inyuma ikurikiraho koko ishimwe ryarabonetse. Imana ishimwe yuko amashimwe aboneka. Ariko nagira ngo mbwitore n'abakristo bakuze nyuma y'imirimo y'Imana habaho kumenya gusobanurira ibyabaye n'ibiki. Kubera ko abantu benshi bari mu maservice ariko ntibabashe gusobanura ibyabaye n'ibiki. Njye wanigeze mburi igisobanuro cy'ubuzima. Nabanaga n'umuntu wakishijwe. Nkamureba ariko ibisobanuro bya nkabimenye. Twarigaga. Namwitegereza nkabona ntameze nkanje. Nkabona ntasakuza, nkabona ntarundi rwamagira, nkabona yicaraga n'umukobwa, nkabona ntajya muganiriza, ibintu byose mbibiri bisobanuro. Ndabyibuka. Hari ku mugoroba saa mbiri z'ijoro. Kajya nibaza ngo ariko ni kuki uyu musore ateye kuri ijwi rirambwira ngo wowe ni umurokore ntago uri umurokore. Ntago yigeze avuga ngo mwami Yesu oya kumenya gusora kuko uyu mwanya Petero ngo yuzuye umwuka wera ibintu byananiranye. Kumenya gusobanura ni iyihe mpamvu utarya nk'abandi, utambara nk'abandi, utavuga nk'abandi, utanga ibisobanuro byabyo. Ntago ushobora kubivuga uri mu mubiri. Kuba ahubwo kugira ngo wumve abantu ahubwo abantu ibisobanuro batanga. Iyo umwuka wera abaye mukeya utujujwe umwuka wera baragutwara ugashaka gusa nabo. Ugashaka kuvuga nk'abo muri serivisi ubamo, ugashaka gukora nk'abo ngo niko bimeze ngo muri no minsi ngo dukwiye kugira ubwenge. Ariko Petero yujuje umwuka wera asobanura impamvu by'uwo muntu wagize gute. Kuko mwumve icyo Yesu yari ababwiye mu byakozwe n'umwa igice cya mbere umurongo wa munani. Muzaba abagabo bo kumpamya. Ntabwo ari umurimo woroshye rero. Ntabwo ushobora guhamya utujujwe umwuka wera. Muzaba abagabo bo kumpamya ninde ukoze ibi. Ikindi cya kabiri turabazwa iby'uwo muntu ni wa wundi mwishi mukamubamba. Ibyo ntabwo mbitindaho. Ariko ntugire ngo kuzuzwa agasobanura ibintu ntabwo byari bimworoheye. Icya kabiri aho ngaho ku murongo muri ibyo aho ngaho mu bice bine ku murongo wa 31 koko intambara zarakomeje baranabakubita baranagabanyukirwa imbaraga zibashiramo zimaze kubashiramo ndetse bafata n'icyemezo cyo kubireka. Baravuga bati ibi bintu reka twongere tujye kureba tubaze Imana nimba koko ibi bintu tubamo ari byo kongera gukomeza. Aho ngaho muri ibyo bice bine umurongo wa 31 ngo baragiye bajya imbere y'Imana uhere ku murongo wa 23. Barasenga. Bamaze gusenga ku murongo wa 31 ngo bamaze gusenga aho bari bateraniye haba umushyitsi bose buzuzwa umwuka wera bavuga ijambo ry'Imana bashize iki amanga. Bene data navuze ngo kongera kuzuzwa mu gihe gikwiriye. Hari impamvu ishobora gutuma wuzuzwa. Icya mbere ni ubusore bwawe, ubukumi bwawe. Kuba uri umurokore biragusaba kongera kuzuzwa kugira ngo ubashe gusobanura no gukomeza uru rugendo twatangiye. Aho nihutira cyane rero kuzuzwa umwuka wera. Ijambo ry'Imana mu migani hatubwiramo ijambo rikomeye. Hatubwira ngo niwihana ibyaha byawe cyangwa se ukamenya igicumuro cyawe uzagira umugisha imbere y'Imana mu maso y'abantu no mu maso y'Imana. Iryo ni ijambo umubwiriza yavuze mu bice bitatu. Avuga ijambo rikomeye aravuga ngo uzagira umugisha. Reka turisome munyihanganire turisome imigani ibice bitatu. Umurongo wa kane cyangwa reka mpere ku wa mbere ntacyo bitwaye. Ku wa kabiri mwana wanjye ntukibagirwe ibyigisho byanjye ahubwo umutima wawe ukomeze amategeko yawe kuko bizakungurira imyaka myinshi y'ubugingo bwawe.
ukazarama ndetse ukagira amahoro imbabazi n'umurava byiye kukuvaho ubyambare mu ijosi ubyandike ku nkingi z'umutima wawe nibwo uzagira umugisha n'ubwenge nyakuri mu maso y'Imana no mu maso y'abantu bene data ndagira ngo mbabwire ngo ngiyewe nawe ntagurava mu maso y'abantu nta nugurava mu maso y'Imana nibwo uzagira umugisha nyakuri kuzuzwa mu gihe gikwiriye nibwo ugira umugisha nyakuri mu maso y'abantu no mu maso y'Imana Danieli yagize umugisha mu maso kuko yatanze ubuhamya aravuga ngo nyagasane ntacyo nagucumuyeho ntacyo nagucumuyeho ntacyo nacumuye no ku mana yanjye nubwo ibyose byabaye ariko ntacyo nagucumuyeho Yosefu yajyaga agira umugisha mu maso y'abantu no mu maso y'Imana Kubera yuko reka mwumve umugisha Yosefu yari afite. Yosefu baramucuruza nkuko abandi bacuruzwa. Ariko ageze mu isoko nkibaza uwo muhungu wacuruzwaga mu isoko nkuko babagurisha nkuko bagurisha amatungo kugira ngo umuyobozi naza kuza arebe Yosefu amubwiye ngo cyataka ngaka nakagura. Uyu musore namugura. Uyu musore namugura. Mu maso y'Imana no mu maso y'abantu. Uwo mwuka wari umurimo y'umuntu yuzuye umwuka wera agira umugisha mu maso y'abantu no mu maso y'iki Imana agira umugisha ibyo rese imbitindaho nuwuhe mugisha rero numugisha wo kwemerwa n'abantu ijambo ry'Imana ndakoresha cyane byakozwe n'intumwa ibyakozwe n'umwe bica bitandatu uhere ku murongo wa gatanu abantu ba umurimo ubaye mugari Imana nishimwe umurimo ubaye mugari kandi na n'uyu munsi umurimo ni mugari umurimo ni mugari abantu baricara baravuga batari ko ninde uri budufashe uyu murimo ibi bintu biri bugende bite Ngo noneho ngo bagiye kureba abantu bari wafashe umurimo wabaye mugari n'uyu munsi umurimo ni mugari ariko ufite umugisha mu maso y'abantu maso y'Imana ngo barebye babona umuntu witwa Stefano babonye bari abagiye kuri 8 simba subiramo ngo babareba ariko ikimenyetso cy'ambere ngo nuko bari buzuye umwuka wera buzuye n'iki n'ubwenge bagira umugisha imbere y'abantu no mu maso y'Imana kuzuzwa mu gihe gikwiriye bituma ugira umugisha imbere y'abantu no mu maso y'Imana ukagirira umugisha mu baturanyi ukagirira umugisha aho ukora ukagirira umugisha mu gihugu ukagirira umugisha nubwo cyaba ari kibi nubwo cyaba ari igihugu cyuzuye ibyaha Daniel yari mu gihugu cyuzuye ibyaha ariko akagirira umugisha imbere y'Imana yewe na Yosefu yari mu gihugu kibi ari mu gihugu kirimo ibyaha Kugeza n'umugore w'umuyobozi kuko yari umusambanyikazi. Urumva se ibyaha bitari bihari. Yari mu gihugu cy'ibyaha ariko akagira umugisha mu maso y'Imana no mu maso y'abantu. Yewe ndagira ngo mbibutse nta nubwo ibyo bivuze yuko utazagira ibigeragezo. Yosefu yagize ibigeragezo kugeza ijyanye no muri gereza ariko agize no muri gereza ahasanga umugisha. Amen. Bene data kuzuzwa mu gihe gikwiriye. Icyanyuma aho ngaho ku mugisha ukwiriye. Tubisoma mu byakozwe n'intumwa ibice birindwi umurongo wa 55 ntago twiriwe twasoma abantu barahaze aha ngaha twasanga inkuru itangaje nziza kuno pande kote ndayikwifurije uyu mugabo bita Stefano bya bintu byo byaje kumugeza mu kaga wa mugisha mu maso y'abantu no maso y'Imana waje kumugeza mu kaga yuzura umwuka wera amaze kuzura umwuka wera barabahamba mugeza imbere y'abantu banyarukiko bamuhagurukiriza abantu bo kumurega nimugoroba nababwiye dosiye uko yakorwaga mu byaha bitatu ntago mbisubizwa kandi n'ibyaha bitaburanwaga icyambere no kugandisha abantu icyakabiri kugandisha rubanda kwangisha abantu umwami uburiho ubutegetse icyo ni cyaho utakiri igihe cyari cyo cyose icyo cyaho wakikorega icyari cyose ntago wapfa kugikira icyakabiri ngo nuguhagarika imitima y'abantu guteza intugo no guhagarika imitima y'abantu ibintu byose bibuza abantu umutekano ntago yabaga ari dosiye yakomeye icya gatatu ni gutuka imana n'imigenzo ya Mose kandi gutuka imana nuko bavuga ngo Yesu ni umwana w'Imana ibyo byari gutuka imana idosiye rero yabaga iteguye neza hanyuma rero Stefano baramurega kandi bamurega ibyo nkuko bari basanzwe babirega abandi icyambere ngo bamureze aho yari ahagaze ngo barimo kureba muri urwo rubanza Bere data kuzuzwa mu gihe gikwiriye bamureze muri urwo rubanza ngo baraho ngo barimo kumureba mu maso ngo bakabona Stefano Maraki ngo mu maso harimo gusa na hamarayika bakurega dosiye ya mbere kuri guteza intugunda bakakurega dosiye ya kabiri kuri kwangisha abantu bwami na rubanda bakurega dosiye ya gatatu kurimo ko tutsi imana ukavuga ko nahantu muzahasenya n'urusengero byose muzahasenya koko ubireba kandi ubirego ubizi neza ko ari ibinyoma Mu maso yawe hagacya kuzuzwa mu gihe gikwiriye bene data uzagira umuntu ukubwira amagambo mabi
uzagira umuntu ukuvuga inkuru mbi uzagira ibyo wumva mu isi ariko iyo no Pentecôte idasanzwe n'ibihe bidasanzwe ese uwakureba mu maso yakubonamo iki uwakureba mu maso utagikora uwakureba mu maso utarabyaye uwakureba mu maso bakuvuze nabi uwakureba mu maso byakubere nabi byakugendekera bite byakugendekera bite Imana igusure rero Stefano ngo mu maso haracya hasa na hamarayika ku murongo rero wa 55 afere irangiye amateka ya Stefano murabizi ko yari yariganye na Paul muri urwo rubanza mu bamuregaga Paul yararimo hanyuma rero muri uko kumurega uko byari biraho ngaho ntago Stefano yabonaga ko ibyo bintu biri bumusiga amahoro yarabibonaga ko biri mu rupfu ariko ntiyatezuka nimugoroba nababwiye ngo iyo utabatijwe mu mwuka wera wihakana Yesu vuba ariko iyo mwuka wera yakujeho ntago wihakana Yesu vuba urihangana mpaka ukagera hakwiriye ku murongo wa 55 rero bamubwiye bati rero amaze kubabwira umwanzuro we arababwira ati muri babi kuva kera mwica abahanuzi nta cyiza kibabamo nta n'ubu n'uyu munsi nta n'icyo bategerejemo ngo bazabiranwa n'uburakari ngo bamutera amabuye hanyuma Stefano muri uko kuzabiranwa ibaza abantu bararakara ngo Stefano ngarararama ngo umwuka wera muzaho ngarararama icya mbere yabonye ngabona ijuru rukingutse ijuru rirakinguka icya kabiri ngabona Imana icya gatatu ngabona na Yesu ahagaze iruhande rwe bene data iyo umuntu yuzuye umwuka wera icyo bivuga ni ijambo rimwe bivuga ngo iyo umuntu yuzuzwe umwuka wera mu gihe gikwiriye igisubizo cyanyu mubona ni ikijuru ahari Stefano we yatewe amabuye ariko igisubizo cyanyuma nifuza yuko kuzuzwa umwuka wera mu gihe gikwiriye igisubizo ukwiye kubona cyanyuma ni ikijuru ukabona igisubizo cy'ijuru uganira n'umuntu ukabona igisubizo cy'ijuru habaye ibibazo ukabona igisubizo cy'ijuru ubukene bwaje ukabona igisubizo cy'ijuru intambara zo ntizizabura uko mwabigenza uko mwagira gute ariko mbese kuzuzwa mu gihe gikwiriye kubona igisubizo cy'ijuru mu gihe gikwiriye ukabona igisubizo cy'ijuru gituma uvuga ngo mwami ubababarire ntago bazi icyo bakora yuzura umunezero kubera ko icyo yabonye ni igisubizo cy'ijuru mu bantu nta gisubizo yari yabonyemo yari yabonyemo ibinyoma abonamo abamurega n'urupfu yararurebaga kandi rwaranaje ariko icyo mbifuriza kuri Pentecôte kuzuzwa mu gihe gikwiriye ni ukubona igisubizo cy'ijuru nubwo waba ukuze mu myaka utari washakwa ariko ukabona igisubizo cy'ijuru kijya kiboneka nubwo waba utarabyaye ariko Imana ikaguha igisubizo cy'ijuru nubwo isi yaba yuzuye uburwayi nubwo hazavaho ibi hazaza ibindi intambara zizaza ibyago bizaza imvura zizagwa imiyaga izahuha ariko kuzuzwa mu gihe gikwiriye ukabona igisubizo cy'ijuru Imana itugirire neza icyanyuma nifuje ko tuvugaho kuri uno munsi ni ikintu gitangaje tubonye bibiri ibisobanuro by'ubuzima bwawe gusubizwamo imbaraga nshya hanyuma icya gatatu Imana kukuzuza umwuka wera kugira ngo ikuburane iki ni ikintu gikomeye cyane nubwo iminota yacu muri no minsi nkuko nababwiye ntago bishoboka kanongera mbisubiremo ntago isi zamenye igicumuro cyayo yewe bizanakomera no kugira ngo n'ishyanga rimenye igicumuro cyaryo yewe bizanakomera nkuko nababwiye no kugira ngo n'itorero rimenye igicumuro cyaryo ko uyu munsi risinziriye niko Yesu yavuze ko mu isi y'imperuka bose bazasinzira itorero rizasinzira ari abanyabwenge ari abakobwa batanu b'abapfu n'abatanu b'abanyabwenge bose bazaba basinziriye ariko igicuku kize ijambo rero ryanyuma shaka kugeraho nuko umwuka wera yakugaragaraho ariko umwuka wera ukuburana umwuka wera ukuburana urangiza impaka nkuko tubisoma mu ijambo ry'Imana muri Luka ibice bitatu umurongo wa 16 twese ni inkuru tuzi Yesu agiye kubatizwa hari hashize imyaka 33 Yesu atagira icyerekezo mu bantu na Mariya adafite ijambo mu byo abasha kuvuga no mu byo abasha gukora nta bisobanuro by'uwo muntu uri aho ngaho uwo nguwo wagendaga aho ngaho icyo bibiri tubwira rero ntacyo mbitwaye dusomeye wenda abadafite bibiliya cyangwa badaheruka kuyisoma
Luka ibice bitatu umurongo wa 16 kadusome turasoma nahani nuko Yohana abasubiza bose ati ni koko ngeho ndabatirisha amazi ariko uzaza andusha ubushobozi ndetse ntibikwiriye ko napfundura udushumi kw'inkweto ze uwo niwe uzabatirisha umwuka wera n'umuriro. Iri ni ijambo twese tuzi. Yohana yashatse kubanza kwerekana ubushobozi bw'uzaza hanyuma. Ubwo bushobozi rero bw'uzaza hanyuma nawe hari cyamwerekanye. Twese uko tungana umwuka wera kugira ngo tubanze turyumve neza twese uko tungana. Yohana yavuze ko uzaza azabatirisha umwuka wera. Kandi ko uwo mwuka wera kandi ko uwo ngo amurusha iki ubushobozi. Mo turajyana Yohana wamwerekwa ngo yabonye umwuka amanuka atinda kuri we. Amanutse atinze kuri we ngo nanjye ndabimenye. Ngo uyu ni ntama w'Imana ukuraho ibyaha bizaba ari mwisi. Ngo nawe arabimenye. Nubwo Yesu yari mwene wabo ariko ntabwo yari abizi. Ngo yari yarabwiwe ngo uzabona umwuka wera amanuka agatinda kuri we. Azaba ari uwo nguwo. Uwo niwe ntama w'Imana ukuraho ibyaha bizaba ari mwisi. Twihuse rero. Bibiliya tubwira ko Yesu agiye kubatizwa arangije koko Yohana yaramubatije. Yesu yuzuza inshingano. Ngo umwuka wera amanuka mu ijuru asa n'inuma. Aramanuka ajya kuri Yesu atinda kuri we. Amuhagararaho. Icyabaye ni iki? Ngo ijuru rirakinguka. Ngo ijwi rivugira mu ijuru. Riravuga ngo nguyu umwana wanjye nkunda nkamwishimira none mugera gute mu mwumvire. Abari aho bose. Bene data uyu mwuka waburanye Yesu. Umukuraho twamaze kuririmbirwa indirimbo ngo umwuka wera dukure mu gasuzuguro. Uyu mwuka wera yakuye mu gasuzuguro Maria akura no mu gasuzuguro uwo bita Yesu. Kubera ko bamwitaga ikinyendaro bakamwita uwo kwa Yosefu bakamwita umuntu udafite icyerekezo bakamwita ikintu. Umwuka wera natakuburana irenga gukuraho amazina mabi agukuraho icyerekezo kibi akuvanaho ibintu byose. Biratubwira ngo amaze kubatizwa mubyibuke neza inuma ku Bisirayeli cyari igisobanuro gifatika. Inuma ifite ibyo yasobanuraga ku Bisirayeli. Iyo bumvaga inuma yarabisobanuraga nta mwanya afite ariko uwo mwuka wamanutse agatinda kuri we akamuhagararaho n'ijwi rikavuga ngo nguyu umwana wanjye nkunda nkamwishimira mugira gute mumwumvire nguyu umwana wanjye nkunda nkamwishimira. Abari aho baravuga bati se none ko bitavuzwa karo kwa Yosefu ko bitavuzwa karo kwa Maria none ko umwuka wera amanutse agatinda kuri we tubireba turabihakana dute. Ari Maria yavuye mu gasuzuguro ari na Yesu ubwe nawe yavuye mu gasuzuguro atangira gukora abantu ariko babizi neza nubwo batabyemera mu mitima yabo. Ubu dufite abantu batakemera Yesu ariko ntago wabihakana ko atari umwana w'Imana. Kugendera mu nzira ze ntibabishobora. Noneho rero icyo ngicyo iyo umwuka wera atuburanye aturana ate. Ndagira ngo mutege amatwi dusoza. Kuburanwa n'umwuka wera kukwera ko ijuru ryakingutse umwuka wera akamanuka. Pawulo yavuze ibintu bikomeye cyane. Yaravuze ngo turwana n'imyuka mibi y'ahantu ho mu kirere. Iyo myuka niyo ituburana ishaka kufunga ikirere kugira ngo utamenyekana ariko Imana yakinguye ijuru. Umwuka wera akamanuka agatinda kuri we. Ibisobanuro biraboneka. Mbese ko ibisobanuro byabonetse ntabwo reka mbaze mbabwire. Ntabwo ari Yohana wasobanuye Yesu. Yabo nta nubwo ari n'abigishwa basobanuye ngo babisobanure neza. Nawe ubwe ntiyashaka kubivuga kubera yuko yumvaga atari igihe cyo kubivuga. Yari arindiriye uzabisobanura neza. Uzabisobanura n'Imana yo mu ijuru. Niyo yavuze ngo uyu ni umwana wanjye nkunda. Kwisobanura kwawe ntacyo bimaze. Ahubwo umwuka wera natinda kuri weho. Ibisobanuro bisabanuka kandi ntabwo uzaba ukiriho kwa Yosefu. Nta nubwo uzaba ukiriho kwa Maria. Umwuka wera azakuburana aguha igisekuru cyawe. Aguha izina ryawe. Aguha ubwiza bwawe. Kuko Yesu ahagaze aho ngaho Imana yaravuze ngo kubwo umwuka wera wari umutinzeho aravuga ngo nguyu umwana wanjye nkunda nkagira gute nkamwishimira namwe mu mwumvire. Bibiliya ivuga ibintu bikomeye cyane. Ngiye kubabwira icyifuzo turi busengere. Kuburanwa n'umwuka wera ni ibiki bituburanye. Pawulo yavuze amagambo akomeye. Amagambo iyo dusoma mu Befeso ibice bitandatu yaravuze ngo dukirana n'imyuka mibi y'ahantu ho mu kirere. Ahantu ho mu kirere niho hashobora gutuma umwuka utadutindaho. Umwuka ntadutindeho kugira ngo Imana ituburane ku buryo bwayo. Iyo myuka mibi y'ahantu ho mu kirere niyo yagaragaye muri cya gitabo cya Daniyeli navuze yafunze ikirere bigatuma Daniyeli adasubizwa. Uko tubisoma agasenga iminsi 21 nta gisubizo gihari
kandi yari yasinze yasubijwe abona ni imyuka mibi ifata ikirere kugira ngo ibisobanuro byawe bitaboneka icyo nicyo kimwe icya kabiri ni imyuka mibi yonona ni imyuka mibi yangiriza ariko ndagira ngo mbabwire ibintu bikomeye cyane imyuka mibi ituma abantu badashobora kumenya kuko abadayimoni bahora batuburana kugira ngo abadayimoni rero bakurekure ndagira ngo mbabwire ibintu bibiri icya mbere no gusengera ikirere cyawe kugira ngo umwuka wera gutindeho kugira ngo Imana ikuburane icya kabiri ni mwisi mwisi harimo abadayimoni b'uburyo bubiri bukomeye cyane abambere nabo dusoma mu byakozwe n'intumwa ibice 16 mu byakozwe n'intumwa ibice 16 dusangamo abadayimoni bwa wa mukobwa uragura ngo waraguraga uwo mukobwa ngabonye abakozi b'Imana ngo nawe yabajeho kandi ngakagenda inyuma yabo ngagahora agenda inyuma yabo noneho ngo nta kindi yavugaga ngo yaravugaga ngo abo ni abakozi b'Imana isumba byose barababwira iby'inzira y'agakiza umukobwa yavugaga nabi yavugaga ngo kandi akabivuga cyane ati murarebe abo ni abakozi b'Imana barababwira iby'inzira y'agakiza kandi ibyo bababwira bagira mugira gute mu byumvire uwo mukobwa yavugaga nabi ngakagenda amara iminsi myinshi abaduteza amatwi akamara iminsi myinshi ngagira atyo ngo Pawulo abonye yuko abarembeje avuga ibintu bitari byo uwo ni dayimoni ujijisha uwo ni dayimoni wajijishije ajijisha umuntu witwa Samusoni ava mu by'inzira y'agakiza uwo ni dayimoni wajijishije Sawuli ava mu nzira by'agakiza uwo ni dayimoni wajijishije Salomo nubwo nimugoroba asaza nabi asaza atakibasha kumenya gutandukanya ibigirwamana n'Imana ya Isiraeli asaza nabi none rero umwuka wera natakuburana ngo usaze neza ngaka amara iminsi agira atyo amara iminsi agira atyo amujijisha ubu dufite dayimoni ujijisha abantu ngo ubwo tudaterana ntacyo bitwaye akujijisha ati ntacyo bitwaye n'ubundi nta nubwo bagiterana inyigisho ubu dayimoni ujijisha abaye agahishe kandi avuga ati mbese ubundi ntago dusenga mbese n'ubundi nuba zakomeza ariko Imana nitakuburana ngo umwuka wera w'Imana gutinde Imana igira iki kuvugaho uwo dayimoni ujijisha azaba mubi cyane dayimoni wa nyuma rero niwe dusoma muri Luka ibice 11:24 Imana umwuka wera gutinde muri aba dayimoni ubwo aba mu kirere ab'inyuma yawe n'abashyitsi ba buri munsi uyu munsi turi mu miryango aho rero Yesu yaravuze ati umva rero mbamenera ibanga nanjye ndari bameneye kuno munsi wa Pentecote iyo bavuze ngo iyo dayimoni avuye mu muntu ngara ari igendera akajyazerera y'ubutayu ngakajyazerera akajyazerera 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 akiberayo ngariko uwo dayimoni ngajya garuka kandi muri ya mirimo y'umwuka wera nababwiye 24 hari umwuka wera ubana natwe nkuko Pawulo yabivuze mu Baroma 18 nkuko umwuka wera ubana natwe utugendaho uwo dayimoni rero ngajya garuka gusura iyo nzu ngakaza akayirunguruka akaza akareba ngiye sanze nta kintu kiri nuko handitse iyo sanze nzu nta kintu kigize gute kirimo ikubuye irimo ubusa bene data amazu menshi uyu munsi arimo ubusa nkuko nimugoroba nababwiye nta kwizera kurimo nta kwihangana kurimo nta kubaha imana kurimo nta kwiringira imana kurimo nta gukunda bene data kurimo ni inzu irimo ubusa dayimoni rero ngo ajyaza gusura iyo nzu none rero nkumenera ibanga nusa gusoma mu Baroma mu mirimo y'umwuka wera ubana natwe abaroma ibice 8:9 kugeza ku 11 cyangwa mu Bakorinto ibice 3:16 use kureba ko umwuka wera akwiye kubana natwe agatindi wawe mu rugo akabana nawe kugira ngo dayimoni naza kugusura azasange hari ikintu kiri muri wewe ngiye dayimoni rero hari dayimoni ujijisha hakaba na dayimoni usura mu ntega amatwi rero buriya reka ngo wumve ukuntu ujya usurwa n'ijambo rikomeye usigaye urakara utarajya kurakara ukumva bikujemo usigaye uvuga nabi utarajya kuvuga nabi usigaye wumva gutura bikugoye bitarajyaga bikugora usigaye wumva gusenga byarakugoye bitarajyaga bikugora gusoma ijambo ry'Imana bisigaye bikugora bitarajyaga bikugora ngo usome umurongo umwe usome igitabo cya kabiri usome igitabo cya gatatu usome ikiroko usome imirongo usome imirongo ahangaha nanditse imirongo irenga 300 yose ntago wabona uko uyisoma ariko ikizakubwira ko dayimoni yagutangiye kugusura akubuzaga ibyo wakundaga ngo dusenge Imana kubw'abashumba bari ahangaha icya mbere
ibi bintu bitatu nibyo byifuzo bikomeye mfite kuri no Pentecote nuko byanze bikunze imana yaguha igisobanuro cy'ubuzima bwawe bwejo hazaza kandi imana murakoze ndagira ngo mbere yuko dusoza nifuriza abantu bose Pentecote nziza nifuriza abakristo bitero ryacu Pentecote nziza ndetse n'abanyarwanda bose tubifurize Pentecote nziza icya kabiri ndagira ngo nshimire abashumba bagenzi banje bafashe umwanya wo kutwigisha muri kino cyumweru mu gihe cy'iminsi 10 kwigisha bitwara imbaraga nyinshi n'umwanya mwinshi nubwo ari umurimo wabo ariko ndagira ngo nabo tubashimire ko bakoze umurimo mwiza muri kino cyumweru Imana ibaho umugisha kandi dushimire n'abakristo ba uburyo bakomeje kwitwara haba ku murimo w'Imana haba ndetse no mu buzima busanzwe kandi rwose Imana ikomeze ibabahagarareho ibarinde abadayimoni bose twavuze mwami Imana akomeze kubafasha kubanesha ku manywa na ninjoro ndagira ngo nshimire n'abatekinisiye badufashije amen ndagira ngo rero dusenge dusoza Imana data turagushimye kuko wabanye natwe muri no minsi 10 turagushimye kubwo imirimo yose yakozwe turagushimiye kubyakozwe mu gihugu cyacu turagushimiye kubyakozwe mu itorero turagushimiye kubyakozwe mu miryango yacu turagushimiye kubyakozwe mu bugingo bwacu n'uyu munsi rero turasabye kugira ngo ukomeze kubana natwe kandi rwose duhe kuba amaso kugira ngo dukomeze kurushaho kwitegura kugaruka kwawe kandi turagushimiye kuko niko twabwiwe iyo tugize ibitubabaza tugize ibiduhagarika umutima ngo tubwirane zaburi n'ibihimbano by'umwuka kandi tubwirane yuko uzaza fasha buri wese rero ndasengera iki cyumweru tugiye gutangira kugira ngo uzafashe buri wese imirimo izakorwa abazakora ingendo uzabarinde abazajya mu masoko uzabaho umugisha abazajya mu mirimo uzabaho umugisha abazajya mu biro uzabaho kuboko kwiza buri muntu wese mwami cyo azakora kizamubere cyiza kandi tukuragije ubugingo bwacu kugira ngo uzakomeze kuburinda muri byose tubisabye Imana kandi tubyingingiye mu izina rya Yesu Kristo twambwe ku musaraba amen amen.